Yes, yes, nonje kwa suzori uneza wakunzi wa Rwanda Update ni ya chano ya nyirero ya kawari Rwanda Update. Na indi leo ni chano ijendi wa jezo jinshu bitanduka nyari ijendi wa hirija na hino kumbuga ngo na nyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye ngira ngo uko maje kutumenyera rero cyane cyane ku bantu bashya mbasaba gukora subscribe rero kandi mbibutsa ko iyi ni ya channel ya Rwanda Update akaba ari channel ibagezo amakuru atandukanye rero muri showbiz muri politique muri sport mu bimenye ndetse nandi menshi menshi rero tukaba tugenda tukugezo udushya udukoryo byinshi bitandukanye biba bigenda bibera hirya no hino ku isi yose ngira ngo rero hari ku munsi wejo hari ku munsi wejo rwo navuganye na mwese neza Josiane mubaza ibibazo byinshi abafana be bari batandukanye bagendaga bibaza twavuze ku kibazo cy'umushinga tuvuga ku kibazo cy'imodoka tuvuga ku kibazo cy'igitaramo kizaba kiri muri Rotwa Savage byinshi bitandukanye ku munsi wejo nayo nababwiye ngira ngo hari hamaze iminsi abantu benshi bagenda bavuga bati ngo Josiane amafaranga y'imodoka yarariwe Josiane ibintu byinshi byari ibintu byinshi yes byari ibintu byinshi ro byavugaga Josiane umushinga warahagaze Josiane imeze gutya na gutya impamvu rero ibi byose byavugaga Josiane akaba yarashinjwaga ko atakijya muri media cyane atakigera itangazamakuru atakemerewe ko yajya muri media ngo atangaze byinshi live ari kumwe n'abafanabi abafanabi bamwimvira byinshi nyine nkuko byari bisanzwe Josiane akaba yatangaje ko icyo ngicyo nyigarukeho munyumve neza iki kintu nyigarukeho turimo twumvikana neza abafana wa Josiane wo muri mwese Josiane yatangaje ko ngo atigeze yihisha itangazamakuru twumve neza ngo nago yigeze yihisha itangazamakuru ahubwo hari byinshi bitandukanye yarahugiyemo gusa ngo icyo agiye gukora Josiane agiye kugaruka mu itangazamakuru byinshi arimo bisa naho ngo bigiye kurangira cyane ko icyo umushinga cyo naje nyigarukeho ku buryo burambuye Josiane yagiye kugaruka mu itangazamakuru hanyuma ikindi abafana ba Josiane mwaba mufite amagrupe ya WhatsApp mwaba mufite amagrupe muhuriramo byinshi ahantu hose ari umufana wa Josiane Josiane agiye kugaruka aba joining nayo magrupe ya WhatsApp abi hafi y'abafana be nk'ibisanzwe ngira ngo ibi byose yabikomoje kuki ibi byose yabikomoje ku gitaramo ejo nababwiraga byinshi mu makuru menshi mutari mufite azabahuriyemo na Tiwa Savage ndetse na Mimi Mirage nababwiye byinshi ko iki gitaramo kizaba ari ikimuhuza n'abafana be ikimuhuza na Mimi Mirage batarabonana kuri uwo munsi rero kuri uwo munsi w'icyo gitaramo ngo abafana be azabashimira byimazeyo ngira ngo abafana wa Josiane mwaramufashije byinshi bitandukanye kuva yinjiye muri Miss Rwanda kugeza atwaye ikamba rya Miss Popularity mwaka 2019 Josiane rero nta kintu gikomeye arakorera abafana be kuri uwo munsi rero ngo nibwo azashimira byimazeyo rero abafana be ni nawo munsi ngo azabagize amahirwe yo guhura n'abafana be ku buryo burambuye ngira ngo ni amakuru menshi ngira ngo ni amakuru menshi yatangaje rero gusa ngiye icyo nshaka ni ikibazo gikomeye cyaryangakishije abantu benshi kuri ino chano ikibazo cy'umushinga mbisubiremo ku nshuro ya gatatu ikibazo cy'umushinga umushinga we urahari confirmed byabaye confirmed rwose umushinga we urahari rwose urahari ndetse ngo n'ikimenyimenyi kuri icyo gitaramo amafaranga yose azakusanywamo amafaranga yose rero azakusanywamo akazabara yo kumufasha mu mushinga we mutwumve neza rero mutwumve neza ku bintu byinshi byagiye bihwihwiswa natwe tukabivuga bitandukanye angira ngo ibingibi Josiane yabivuze kugira ngo avuguruze ibyari bimaze iminsi bigenda bivugwa hirya no hino nuko umushinga we urahari kandi urakomeje ikindi yavuze nuko ngo amafaranga yose azakusanywa nicyo kimenyimenyi azaba ariyo kumufasha mu mushinga we rero umushinga we urahari rwose nimugira ikibazo icyo ataratangaza ni ahantu noneho azajya gutangirira gusa ngo umushinga we urahari ngo kuko we abana ikintu cyitwa abana rero ngo nuko ari abantu bamuri ku mutima kandi agomba uko byagenda kose gukora umushinga we ibwo rero niyo makuru nagira ngo mbahe ari confirmed yizewe yavuye kuri nyirubwite umushinga we
urahari. Amakuru yose byinshi byavuzwe amubabwoga batandukanye, byinshi mwumvishe mu binyamakuru bitandukanye, byinshi byavuzwe ku ma social medias atandukanye uvuga ko umushinga we waba warahagaze. Amakuru yizewe ijana ku ijana kuva kuri nyirubwite nuko umushinga we uhari kandi uzakomeza. Yes, nicyo nshango babwira umushinga we urahari, ibyo mu bikonfaminge mwe mubitegereze gusa kandi mutegereze mutarambirwa. Umushinga we urahari, uzatangira vuba cyane. Ndagira ngo dusubire ku kimodoka. Josiane byavuzwe kenshi ko imodoka ye amafaranga bare yari ye musaza, ni ibintu byinshi byavuzwe muri media cyane murabizi. Gusa ikimodoka yo, imodoka irahari kandi imodoka arangije kuyigura ubu arimo arayiga. Yes, ndagira ngo mutwumve neza rwose. Amakuru turimo tubaha ubu ni amakuru yizewe kuva kuri nyirubwite, ntago ari bya bindi tubona Josiane yitwaye gutya na gutya tugatangira kumukekera. Uya Josiane yamaje kugura imodoka, byumva bafana ba Josiane yamaje kugura imodoka, afite umushoferi umutwara, gusa umushoferi umutwara rero akaba nawe yatangaje ko ngo Josiane arimo agenda yiga imodoka kandi ngo agiye kuyimenya. Rero mu minsi iri imbere Josiane azatangira kujya yitwara mu modoka ye adatwawe n'umushoferi. Gusa amagambo yavugwaga hirya no hino, Josiane imodoka ibiki n'ibiki, Josiane imodoka irahari yarangije no kugurwa arayifite ubu ngubu, agenda mu modoka ye, ntago agenda mu modoka ya wa mushoferi amutwara. Ngira ngo murabizi ko mu minsi yashize yarafite umushoferi umutwara mu modoka ye, ariko ubu ngubu Josiane agenda mu modoka ye yaguze amafaranga ye yahawe n'umunyamideri ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Rero nta wundi nuwo bita Mimi Mirage, amafaranga yamuhaye Josiane ntabwo bimwe byavuzwe ngo yaribwe, byinshi bitandukanye byagiye bivugwa bihwihwiswa. Josiane arangije kugura imodoka bidasubirwaho, Josiane ubu ngubu agenda mu modoka ye kandi arimo arayiga. Mu minsi iri imbere rero azaba agenda mu modoka ye. Yes, Josiane rero yagarutse ku babruga batandukanye, agaruka ku binyamakuru bitandukanye, agaruka no ku ma social media atandukanye agenda muhimbira ibintu bakabeshya Josiane bimeze gutya na gutya. Amakuru rero yaduhaye nuko ngo ibyo byose nibyo baba muhimbira, babona amazi iminsi acecetse bagakeka byinshi. Josiane rero yagarutse kuri aba bantu ko ibyinshi ari byo bihimbira rero, gusa amakuru yizewe ko kandi yifuza ko yajya atangazwa na amakuru we ku giti cye yitangiye, yihereye aba bloga cyangwa se yihereye abanyamakuru cyangwa se yihereye buri wese umuvuga. Nicyo kintu yifuje, ni mu kivuzo cye, munabyumve neza. Amapana amakuru muzajya mugenda mukumva hirya no hino, mukaza mutubaza ati Josiane twumvishe ibi n'ibi. Josiane yifuje ko amakuru yajya agera ku bafana be cyangwa se ku bantu batandukanye bamukunda, yajya bari amakuru yizewe yamuvuyeho. Ngira ngo ibi byose bivuze bigendeye kuki? Bivuze bigendeye ku magambo yaramaze iminsi agenda avugwa hirya no hino, ku babloga batandukanye ndetse n'ibinyamakuru bitandukanye. Yandikwaga ibintu byinshi Josiane bimeze gutya na gutya, gusa Josiane yavuze ko ibyo byose byari amagambo yavugwaga, gusa ubu yagarutse kandi arifuza ko amakuru yose yajya aba amakuru amuvuyeho. Ngira ngo icyo mugomba kumenya kuri Josiane bafana bibakunze bo muri bice bitandukanye, nuko Josiane umushinga urakomeje vuba cyane, urakomeza. Josiane iby'imodoka mwumvishe hirya no hino bihwihwiswa, Josiane afite imodoka yarangije kuyigura ari no kuyigagiye kujya atangira kuyitwarira. Ikindi nuko Josiane ejo bundi azaba ari kumwe n'abafana be akabashimira byinshi bitandukanye mwamufashije mu gihe cyose yari yiyamamarizaga kuba Miss kugeza atowe. Byose azabashimira kuri uriya munsi rero azahura na Mimi Mirage, azabashimira rero byimazeyo. Ikindi ni uko Josiane agiye kwegera abafana be kuruta uko yabikoze mu gihe cyose cyashize, aho yatangaje ko rero haba mu magroupe haba hehe Josiane mugiye kumubona, uko yari asanzwe aboneka. Ayo ni amakuru kuva kuri Josiane. Ro breaking news, nabasezeranyije ko Josiane sinshaka ko muzongera kujya mumbaza ibibazo Josiane bimeze bite. Josiane nzajya mbakurikiranira amakuru ye yose gatanu kuri gatanu, ya makuru yizewe, ya makuru mukeneye. Ni Rwanda update, ibyifuzo, ibitekerezo byanyu ndabikeneye hano muri comment, like, subscribe. Ndagaruka ngiye namugezaho byinshi bitandukanye uri kugenda bivugwa hirya no hino, ngo rero ndi bugaruke mbibutsa mbageza kuri update ziva ku mukobwa wacu Isimbi na Urine. Twitter rero ngomeje kwagira ko akomeje kugenda yitwika, noneho yaramaze iminsi
Instagram ariho ashira amafoto cyane cyane gusubu arimo arifashisha zirambuga nkoranyambaga ebyiri Twitter n'amagambo Instagram n'amafoto nduvuga ngo n'amagambo n'ibikorwa ku ma social media azi abirindagaruka rero tuvuga byinshi bitandukanye kuri uyu mukobwa mbabwira ko rero ku munsi ni ku munsi wejo ani nkuko kuri Twitter ye yabitangaje yitabye rero ikigo cy'igihugu gishinzwe ubushinjacyaha RIB yakaba rero yaritabye kino kigo byinshi yabashijwe uko byose byagenze ndagaruka ngiye nabikugezaho gatanu kuri gatanu mwise neza Josiane Rwanda update nkohereza amakuru menshi atandukanye kandi yizewe amuvugwaho mukomeze mugira ibihe byiza.